Mana we cyenda wihangane nyine ngiye nafashe umwanzuro uko nzaba bi Kigali ariko mutoni mutahanye mana eh niyo ya company ya eh nawo nyine none ari police ntago yari ikubwiye mana eh yabimbwiye ogakye eh duhini ya ni duringi niyo ya company yawe rero yewe Brenda ibaze ariko mana kugira ngo suzi mama mutoni ndamo mukecura andi naragize ikintu ariko umva ari umva reka nkubwire ntandaro ibaze use nabyita imbwa akazi nkiri ya mane yifate ngewe ivuge ngo ngende imbwa bihagije uwo mutipe ndamukunda naramukunze nako kuko ubu sinkimukunda aho bigeze naramubona ntashaka kunyumva ako bigeze nshaka kumwica nkamukura mu maso ngo mwakundana kwakundanaga bikomeye cyane agatinyuka gukubita urushyi yankubise urushyi rwarandiye kugira nkwereka gafoto ke byibuze uzagenda umuzi rebere ureba ahantu kari byibuze umbwire ko wamurangije kuko ntago Jeff no Richie Mese bitu njye biba byanyobeye buri yamba nibaza. Umva. Nkareba n'iki cyapa nkabona nacyo kimaze bro. Hoya, subiza umutima mu gitereko. Hiwe. Wogiye yavuga ngo nyine ngo akahoro kandi ngo ntibyishye mu by'abandi. Gute rici? Hiwe ganda babaye. Umva. Kampani ntago kigiye. Ugisha ukuri ntago ikigi rambe Brenda ibintu yakoze buri azingo ntago twari tugiziranye ariko nge Brenda nabonye sinzi yarahindutse sinzi ikintu kirimo kumuhindura naje nzi uko nawe afite courage nyine nza numva nyine nje kukubwira yuko byambabaje nyine kobera ko byo twakwambaye ngiri yo nkuru nziza ariko nange nishimiye urumva wa muhungu nyine urabizi yuko Brenda yaje kumenya yuko urumva bugiye kisi ngo arafite undi mutipe ekaje ndi mu bibi sore bakundana urumva n'aho mukubimenya Brenda yayasaze urumva ngo ni gutora ugiye kunkora ibi nibindi baraserera mana aba fight man kisa na mukubita ekaje yatewe utamubwiza kuri ati uve ngo gira n'ubwo mwemera ubwo se company yawe kigiye oya taje yavyo bya bari bro no kuri gusa kuri ya aka kazi twakarwaniye ishyaka tugira gute nge bura natunguye no kugira ngo Brenda tubeshye kuriya nge ntekereza ukuntu urabizi twikundira gacupa ngewe namuza gacupa kandi nakabanagira nti nge bakazi nkakora neza iyo nanyweye na gacupa nibwo nkora akazi neza ariko akivuga Chris nago namwiyumvishe muziko wari wabimbwiye byose we ntabizi ariko ndakubwiza ukuri Imana yo mwijuri habwe cyubahiro akazi kacu twari tukabuze urumva urumva papa akazi kacu kuko ubu none urumva uko nimeze nimba wumva baserereye bivuze yuko ndakazi turakagumana dukomeza dukora uko bisanzwe kuko urumva nange ikintu ndibuze gukora ndamara iminsi none mushya mu politique urumva kujye watajyana rwose ugakora neza bro ahubwo wa muntu numubwiye ngaje ntonge ntunsike aya ntonge ntonge hanze kuko numva nabonaga urahita uncika nabonaga urahita uncika erega ari kwita uncika mana mu tipe afite akujya reba amahirwe nagiye mbona ngewe nkitangira aka kazi nari mfite umuntu washaka kunyijyanira nitangira akazi buriya nari nacitse intege nge narebaga iki cyapa nkabona no kugitwika nta kintu byamarira oya turakugaruye amahitamo ariko Imana yo mwijuri habwe icyubahiro ubu ngurumva tugomba gukora aho nibyo cyangwa ndi mu nzozi cyangwa ndarota umva nibyo baserereje eh Kristo mukubiturushi ndavuga sahunda abantu bigize bakundana we mana we cyacya ko yamukwisa usinyaranye mugire muwe ariko urumva ko twari tubuze byose eh twari tubuze byose Imana nyine yadufashije itwereka amakosa ya Kristo rici n'icupa ngiye kurishyira ku ruhande nge nkora akazi neza noneho ngiye kwitanga ijana ku ijana oya ubwo ibyiza uri mu tipe agiye yari kuzaza kadutera stress kwa tujye gukomeza gukora nyine mahoro yacu ko twakuraga ubundi kugeza akadadushyira amasaha ngo kujya byaranci ngo urabone ibintu ubikore ngo komande urumva gasanga nyine duhindure project uri warakoze mama nakoze kubaranyikiriye kandi amisha hano heza ukanga buri biryo byiza bibaye ngombwa ko nyine hajya gushaka umwana wanjye mutoni uziko narose yapfuye
No, mami, izo ni inzozi, sibyo. Ntaga byatuma uhita ubyuka ufasha umwanzuro muwanse ngo uragiye nta n'usugiye hehe. Musugiye kumushakira hehe nako utaza hantari. Ntaga na ujya mbabarira. Ntaga ari byiza guhita ufata umwanzuro ngo uragiye nk'ubu nkatwe turi hano. Ahubwo twakakwiye kwicara tukamenya se dukora iki. Tujye kumushaka kira hehe mu ruhe muzihe ngo ese muzihe karitsiye ariko udahese wifatira umwanzuro wowe kugiti nsuri wenyine twese ntiduhari. Ahubwo wowe byikuremo ubireke kuko n'umuntu ntuza ugiye kumushakira tuzanagwerekereza basi natwe tujye kumushaka kose ubugiye kumurebera hehe ari kigwa bambwiye ubita kuri libo ubwo rero ngiye kumushakira yo hari umuntu uruze kunjyana yo ikigo bita kuri libo urahazi se nge ntago mpazi ariko arahazi n'ese waretse mama waretse gucanganyukirwa gutyo byihorere byibuze wenda muri iyi minsi za dupanga umunsi nzaguherekeze mujyane yo ahubwo natangiye kore kabane nibagiye barakoze ko barantu kujya aka ngaka nakabone arakaguhaye nta kibazo usubiye kugenda urakora umwana wanjye ntajyane muze ariko wigenda wigenda ntago ntaga ari byiza ko wahita ugenda reka reka Magina bona kiza ngo mushore kuri ntaramenya amaherezo y'umwana wanjye kuko arambabaje cyane ntabwo ntujeriza ntabwo ntuje ntabwo nishimye nubwo nariye nkanywa nkaryama neza ariko ntabwo nishimye mama iyo nabwo wabyumva nabyumvise nyine nibyo ndi kukubwira ntabwo ari byiza guhita ugenda sibyo ntabwo ari byiza pe mbabarira turabiganiraho basi nge nzanaguherekeze reba nk'ubu ngubu upanze urugendo ntitwabiganiriyeho nari buguhereze n'agatike ukaba wanagenda ariko ubu nta mafaranga muri iyi minsi mfite sinigeze mbona uko njya kuri banki ariko mbabarira sibyo ntugiye kibazo agatike ko nawe ngafite nawe naje nabyitegura agatike nakazanye mama kandi mwana wanjye oya ariko nanone si byiza ko wavira hano nakoze ariko naje niteguye byose Mama ariko nyine ntago mba mbifashe neza. Ntago ari byiza. Erega ndagukunda. Ndagukunda n'ukuri pe. Ntago ku buryo wavira hano muri runo rw'ukaruvuriramo aho ngaho nta n'ikintu nkukoreye. Oya ntago ari byiza kandi ngo nzagaruka mwana wanjye. Uzagaruka birumvikana ariko byibuze itonde tuzajyana niba araho kuri libu tujyaneyo tujye gushaka mutoni mutoni twese turamukunda sibyo imana ikurinde ke baba we umwana de telefone se nzajya mu mwana kugira amakuru ubufasha umwanzuro ko kuragiye mame nagiye hano wanje nagiye kandi yo mugeze ku irembo singaya ibisibumbi jana we imbrenda yakoheje nubwo ngo twavuga 300,000 urumva ubundi nka kujya nka mushyira umutwe wa mana nge na kubeshyura mukobwa nane ubwo tekereza ko umuntu mana nge wende wambwiraga ko kundana na mukobwa nka bipinga nawe yarabimbiye ko mwakundanaga kandi ko kwa mukubise ikintu ashaka ari ukupfa Chris yakaniye kugomba gupfa nge nanze kumwaka amafaranga menshi kugira ngo urumva atazaneza ingaro utudumbi jana byibuze nanye ndadukenyereraho urumva ariko nago nzasubira yo mana nago nzasubira yo mana nago ibyo ngiye byahita bintera ubwoba tu nase subonye ko nkwakiriye ahandi hantu washashye ndabizi mana ndabizi ko wari wamucomotse tu so rero ura mu baby umundi nanamuhuje urabizi Karoli somuzi niyo somuzi eh Brahma mpeti twarakuranye tukaza nyine tugirana deal nyinshi zitandukanye muhuza nawe ariko kugeza no amakuru nari mfite nuko nawe yarashaka kongereka ikintu nyine akanyica no kuvuga ngo nanjye rero niyo mpamvu niyegereje niyo nyine nabwiyegereza kugira ngo byibuze niyo angeze kuri Brenda abe yama idiru yo kuza kukwica kandi nari mbizi ko natamingi yo kukwica ari bumwe yo kuza kukwica mutoni Rumba ubundi tukamukuramo amafaranga kanamenya makuru neze kuko ngo ubyibuze kumfite nzajya nkuzanira makuru mana nubwo mfite ubwoba bwo gusubira ari ahantu siko kobwe mana basaze neza neza akora mubabaje mana aya nagende mana ariko uzi kugira ngo
umuntu asuzugura umuntu wagukijije. Ese ni iki yakubwiye gituma mana ufata umwanzuro w'ukubita? Urabizi story ya noza ya muta. Ndabizi byose arabimbwiye. Ngeze kubikubwiraho. Kuriya rero byagenze byageze aho bamwanga akazaza ategura amazi ngagiye muri dushe kwa kuno umuntu abayitegura yajya koga gasanga bashizemo ibindi bintu. Kugeza naho bamutegura usenda nyine agiye ko akarugoga mwana nsanga yasaze ako mana ikintu wakoze n'icyo nange nari gufata umwanzuro nko wawe nago nakundana na Diamond nkaririye umukubwa mana ufata umwanzuro mana yiri yarakaye mutwe ku rwego rwo hejuru rwo hejuru ariko kubya kubera ni Diamond ahubwo se kwiko yego ari byo yakoze ariko nange tubyo yankoreye inyuma yaho none agashaka no ku andukanya n'umuryango kuko amakuru mfite nange ngenda munekaho nuko meri wanje afite mu ruhare ko mukuru uravugisha kure manera mukuru nageze kibazo kuko ibintu ngiye maze kubona ari kugenda akora ndabyemeza yuko ari wowe watumye mama wanje ajya muri ko none ikibazo mfite mana urabize uyu mukobwa sibyo ndikwibaza noneho ko ngiye basituziranye rumva twatwara panzi idiru sibyo akabanyoreje mu kwice nkaba ntabikora aragakino twakinye mu gihe yohereje undi urumva akohereza undi mwicanye noneho akaza kandi noneho niko so wigirira ukunda gutaha amajoro wasinze bakakwica bizagenda mushamba ibyo byo rwose nta nubwo uriya namugira ikibazo kandi nuwanega wese mu bundi buryo subiza None se uzakomeza ujye unywa inzoga cyangwa urabireka? Ndeke kunywa akantu kubera ko nyine yancho yaho bantu se. Nese ngewe. Ndeka nkubwire iyo nge tutaza kuba tuziranye. Tutarapanze n'ibi ngiye. Shaka bise umutwe nari kujyana. Biseriye.